Reka nongere mbasuze nanone nitwa Dina Tuyisingize. Reka nizere ko iyi nkuru yakomeje kubaryohera cyane. Reka mbagezeho igice cy'inkuru yacu ya kabiri. Ubwo twari dusize Kate amaze gukanda ibyuma byahaga umwuka Emeline, ubwo Kate yazimyaga ibyuma ari nako abwira Emeline ati ntuzagira ikibazo rwose Sam nzamwitaho. Akibwira gutyo yahise yumva hari umuntu urimo gukoma. Akiri aho yumva hari umuntu urimo kuza. Kate ati ariko hari umuntu urimo kuza, mfite kwihisha. Sam ni we wari ugarutse. Yasanze Emeline arimo guhumeka nabi ati Emeline bigenze bite? Mana yanjye. Sam yahise yirukanka arimo arahamagara umuganga ati muganga, Emeline ari guhumeka nabi, ni ukuri ngwino urebe. Akimara kugenda Kate yavuye mu bwihisho ati reka nizere ko vuba uraza gupfa, reka nigendere. Maze nawe ava aho ngaho muri icyo cyumba aragenda. Ubwo Sam yageze kuri muganga ati muga ngwino umfashe. Maze muganga ati byagenze bite se, ko nasize umurwayi wawe umeze neza, bigenze bite? Sam ati muga Emeline arimo guhumeka nabi cyane, ngwino urebe, ni ukuri ntago ameze neza. Mbabarira utabara umukunzi wanjye muga. Muganga ati ko nari nasize ameze neza, ibintu byose bimeze neza, ese bigenze bite? Ubwo bahise bajya kureba mu cyumba cya Emeline arwariyemo kugira ngo barebe ikibazo afite. Mama wa Emeline yatangiye kubaza muganga ati ese umukobwa wanjye ameze gute, ni iki cyamubayeho, ameze neza? Sam n'ubwoba bwinshi ati muga wagize icyo uvuga koko, dufite ubwoba cyane. Emeline ameze ati bakiri aho Kate baraje. Muganga yababarije rimwe ati ese hari umuntu waba yinjiye hano? Sam ati ntawe muga. Ubwo byaba byagenze bite? Muganga ati habuze gato, yari agiye gupfa neza birangiye. Imana ishimwe cyane ko tuhagereye igihe. Mama wa Emeline ati ngwiki muga, ushaka kuvuga iki? Muganga ati bigaragare ko hari umuntu waje ahinduraho umurwayi yahumekeraga, kuko ntago yahumekaga neza. Sam ati gute byashoboka muga, simbyumva neza. Umbabare uvugane na staff yawe maze umuntu wagerageje gukora ibi bintu abihanirwe. Muganga ati Sam wigira ikibazo na kimwe, turaza gusuzuma neza ibyo kuri kamera zafashe, ndakeka turaza kumenya uwashatse gukora ibi, dufite security ihagije ya kamera. Humura rero byose turaza kumenya ubiri inyuma. Kate yahise agira ubwoba bwinshi, mu mutima atangira kwibaza ati oya mana yanjye, nibagiwe ko hari kamera, bindangiriyo kuko barahita bambona kuri kamera, gusa ariko sinatuma biba, mfite kugira icyo nkora. Ubwo Kate yahise ababwira ko agiye aho bamesera imyenda, arangije aragenda abasigaho ngaho. Sam ati muga sawa nta kibazo, nshaka kureba ibyo kamera yafashe nona. Kate aho kujya aho bamesera yaje hari computer atangira gucunga, akomeza acunga ko nta muntu umureba, ari nako agira ati ndabona buri wese ahuze, iki ni cyo gihe ngo nanjye nsiba amashusho kamera yafashe. Kate yahise ajya mu cyumba bareberamo amashusho aricyo bita control room, atangira gukubaganya ibintu hirya kugira ngo arangaze umugabo ukoramo aho ngaho asohoka bari byo arangariramo. Ubwo umugabo wari urimo ati mana yanjye, ubwo ni nde urimo guhonda ibintu? Yamaze gusohoka ubwo Kate yari yishe aho hafi ahita yinjira, ari nako agira ati uragaruka nasoje gusiba. Ahita yicara imbere ya computer atangira gusiba, ari nako agira ati ubu buri kimwe ni sawa ariko ndi umuhanga pe, ubu nta muntu n'umwe uri bumbone, nta n'umuntu uri bumvumbure ko ari njye, ninjye igomba gushyingiranwa na Samirega. Maze ahita asohoka aragenda. Ubwo muganga yazanye na Sam na mama wa Emeline baza mu cyumba kirimo umuntu ushinzwe gukontrolera ibyumba hakoreshejwe kamera. Muganga ati umeze ute David? Ndashaka kureba amashusho yafashwe mu cyumba 033. David ati ok reka ndebe maze nkwereke. David yaratangiye arareba. David ati ibi biratangaje, bishoboka bite? Muganga ati David ni ikibazo ki? David ati amashusho yakabaye ahari, ndabona yasibamwe kandi ibi ntibyigeze bibana mbere hose. Muganga ati ngwiki, ni iki cyabaye uyu munsi koko?
Kate abwira David ushinzwe kamera ati ntaguze akazi kawe ahubwo Sam twategerereza hanze kuko Emeline ubu ngubu yorohewe araza gukira neza vuba sibyo muga muganga ati yego araza gukira vuba cyane nta mpamvu yo guhangayika rwose Kate ati ndatekereza ntawe wajya mu mashini ngo ahindure ibyo kamera zafashe by'abarwayi cyangwa iyo mashini niba ishaje mugura indi nshyashya ubwo bahise bajya kwicara hanze mama wa Emeline n'amarira menshi cyane Kate ati wibabara mama Emeline kuko Emeline ni umukobwa ukomeye cyane kandi vuba araza kumera neza rero ufite gukomera Sam ati Kate aravuga ukuri kuko Emeline ntabwo akiri ahantu habi cyane kandi araza kumera neza ariko Kate ni umugome cyane koko kandi byitwa ngo ni inshuti ya Emeline ako kanya yahise atekereza mu mutima ati nakifuje kongera nkakandi biriya byuma bya bomboni agapfa nibwo nakwishima cyane reka tugaruke mu cyumba kwa Emeline arwariye ubwo hari harimo ukora amasuku muri icyo cyumba Emeline yari arwariyemo Emeline yarakangutse yakangutse agira ati mama uri hehe Sam umukunzi wanjye uri hehe maze wari urimo gukora amasuku abyumvise ati oh urakangutse reka mpite mbimenyesha umuryango wawe yahise ajya kureba mama wa Emeline aho yari ari kumwe na Sam ndetse na Kate arababwira ati congratulations Emeline yarakangutse ubu ameze neza rwose mwavugana mama wa Emeline yarishimye cyane arimo kugira ati Yesu ushimwe ku mwana wanjye twakongera tukavugana Sam nawe yarishimye cyane ndetse wabura n'icyo avuga kuko byari byamurenze kumva ko umukunzi we yongeye gukanguka Kate yarababaye cyane mu mutima ati kubera icyo uriya mukobwa ari umunyamahirwe koko kuko ari umunyamahirwe bigeze ahangaha nagerageje kumwica ariko byanze mfite guhindura umupango Emeline ati Sam umukunzi wanjye mbabarire gusa ubu ngubu umeze neza cyane mama ati nta mpamvu yo gusaba imbabazi kuko byari impanuka twese turabizi neza ahubwo turashima Imana ko umeze neza Sam ati navuganye na muganga atubwira ko umeze neza baraza kukurekura tugataha Emeline ati Sam urukundo rwanjye sinabona gufite n'ubundi vuba turaza gushyingirana Sam ati banza uruhuke iminsi mike turaza gutangira dusubukura ubukwe bwacu ahubwo ndagutegereje ngo ukire vuba Kate mu mutima ati ndabona Sam ubwo arimo gushaka kubwihutisha bivuze ko mfite iminsi mike cyane ariko sinatuma biba ntago ngomba kubaho ntishimye njye ubwanjye mpari Emeline wowe tuza utegereze urebe ibyishimo byawe ndaje mbirimbure Kate amaze gutekereza ibyo byose mu mutima yahise yegera Emeline aramubwira ati Emeline nshuti yanjye narize cyane kubera wowe ufite gukira vuba kandi humura nzaba ngutegereje ku bukwe bwawe rwose buzagenda neza Emeline disi n'umutima mwiza kuko atarazi ko ibimubaho byose uwo arimo kwita inshuti ye y'amagara ari ibiri inyuma maze aramubwira ati Kate Sherry ndi umunyamahirwe n'ukuri kuba ngufite nk'inshuti yanjye mu buzima bwanjye uri inshuti nziza n'ukuri ni wowe nshuti yanjye ya nyayo pe Sam ati mureke tugende ndananiwe cyane Emery reka tugende ubwo bahise bafata imodoka barataha bajya mu rugo kwa Emeline mama wa Emeline ati Sam ese mwakwicara nkakora agakawa tukanywa Sam ati oya nta kibazo ahubwo reka ngende ushobora kuba unaniwe cyane kandi Emeline nawe akeneye kuruhuka bihagije Emeline mu kajwi keza kandi gatuje ababwiye Sam ati Sam mukunzi nahejo kandi wiyiteho cyane ndagukunda Sam nawe ati ndagukunda cyane mukobwa mwiza kandi nawe ukomeze wiyiteho Kate uko bakomeza kuvuga amagambo nk'ayo mu maso ye umubabaro ukiyongera cyane kurushaho maze ababwiye Sam ati Sam wantwara ukangiza mu rugo se niba ntacyo bitwaye Sam ati yego Kate ntacyo bitwaye ahubwo tugende Kate yahise asezera kuri Emeline ati Emery bayo kandi wiyiteho Imana ikomeze kubana nawe Sherry Sam yahise atwara Kate mu modoka kugira ngo amuhe ka lift amugeze mu rugo
maze bari mu modoka keta ati Sam Emeline ni umunyamahirwe kubera ko agufite Sam nawe yungamo ati ndi umunyamahirwe kuko ankunda cyane keta ati ahubwo uramukunda cyane ariko ntago aba akwitayeho Sam ati oya ahubwo uburyo nyitaho cyane biba byandenze kuko ni uwa mbere nta n'undi wamukurikira cyangwa ngo amusimbure keta ati oh nibyo se njye si uko mbibona Sam ati none si kubera icyo urimo kuvuga gutyo kuki uri kuvuga amagambo nk'ayo Emeline hari ikintu kibi yaba yavuze keta ati oya ahubwo nuko ntekereza ko adashaka gushyingiranwa nawe urabizi ko ndi inshuti ye y'amagara ndamuzi neza cyane Sam ati si uko bimeze keti wibeshye cyane kuko Emeline arankunda cyane ndabizi ahubwo ushobora kuba wataye umutwe ibyo uvuga ni ukubera intekerezo zawe nyinshi keti akomeza kubona ko Sam atava kwizima mu mutima ati mfite guhindura umupango nkashaka uko mbateranya maze akamutakariza icyizere Sam ati keti ndabizi neza ko uri inshuti magara ya Emeline ndetse yanakumbwiyeho byinshi ko muri inshuti cyane keti ati yego ni inshuti yanjye cyane kandi nyine ubwo nawe urabyumvira inshuti yanjye Sam ni ukuri uri umugabo mwiza kandi uri ibogari Sam turakoze cyane keti uri inshuti nziza nabibonye kare ubwo wariraga kubera Emeline ubwo bageze mu rugo kwa keti avamo maze arataha keti ubwo yageze mu rugo arakaye cyane aba yicaye muri saro atangira kwivugana ari wenyine ati ubu se ndakora iki koko kuko ngomba kubateranya nk'abatandukanye ngomba guteza amakimbirane hagati yabo ku buryo batumvikana Sam na Emeline erega mugomba gutandukana kuko Sam ni uwanjye ahubwo mfite iminsi mike cyane ngomba kugira icyo nkora akivugisha ibyo baramuhamagaye maze aritaba ati yego ninde uhamagaye ko ntakumenye uwamuhamagaye aramusubiza ati keti ni Roje iminsi myinshi keti ati oh Roje wari umeze ute Roje nawe ati igihe gishize nari meze neza cyane navuye muri New York none se Emeline ameze ate keti ati waje se sha Emeline ameze neza cyane yambwiye byinshi kuri wowe mu mutima yahise yibwira ati Roje akunda Emeline mfite igitekerezo kandi cyiza cyane maze ahita abwira Roje ati ndashaka kuvugana nawe Roje ahubwo twahuriye uyu munsi ni ukuri hashize igihe kinini reka uyu munsi duhure Roje sibyo erega duherukana kera cyane none se ufite akanya ngo duhite tubonana Roje ati aka kanya ndi muri gym turabonana nka nyuma y'amasaha abiri keti ati sawa ndaje nguha amerekezo yaho ndi akiva kuri telefone yahise yishima cyane ati ha ngize igitekerezo cyiza Roje araza kumfasha muri ibi byose ngiye kwica inyoni ebyiri n'ibuye rimwe Emeline nakuzi noneho wowe ntegereza gusa ubundi uzambwira ubwo igihe cyaragiye maze keti ajya guhura na Roje bahuriye muri resitora barasuzanije koko nk'abantu bari bakumburanye batuma n'icyo kunywa bari bishimye cyane koko Roje yabajije keti ati igihe kinini kabisa none se wari umeze neza keti ati iminsi myinshi cyane Roje ahita amubaza amakuru ya Emeline ati Emeline ameze ate se ese ntarashaka keti ati Emeline ahubwo agiye gushyingirwa vuba aha na Sam uzi ukuntu Sam amukunda byasaze Roje ati ariko Emeline ni umunyamahirwe koko keti ati siko mbitekereza kuko ntabwo Emeline aba yishimye Roje ati ngo iki gute wabimenye se ubwo keti ati Emeline ni inshuti yanjye ntabwo ashaka gushyingiranwa na Sam Roje ati ngo iki ntabwo bishoboka none se hari umuntu urimo kumuhatiriza gushyingirwa nshaka kuvugana na Emeline keti ati ndabizi ukunda Emeline byashoboka ko nawe agukunda cyane rwose Roje ati arankunda se koko mana yanjye ngomba kumutabara vuba keti ati ndatekereza ntago yishimye ndaza kumuhamagara Roje ati nta muntu n'umwe wamuhatiriza gushyingirwa
babarira umuhamagare. Ndashaka guhura nawe. Kate ati, tuza ngiye kumusura. Ndaza kuguhamagara mu nyuma. Roger ati, urakoze cyane Kate. Nukuri uri inshuti nziza cyane. Ubwo Kate yahise ajya kwa Emeline kumureba iwabo mu rugo. Bicaye muri salo barimo baganira. Kate abwira Emeline ati, Emery, nashakaga kukubona n'ukuri kuko nari nguhangayikiye. Narinje kureba uko umeze. Emeline ati, oh, Imana ishimwe ubwo uje hano kuko numvaga mfite n'irungu cyane. Kate ati, Emery, uzi ko nahuye na Roger? Ari hano mu mujyi. Emeline ati, ngo iki? Arakora iki se kandi mu mujyi? Sinaherutse ajya muri Turukiya. Kate ati, yagarutse kandi aragukunda koko, arashaka ko muhura. Emeline ati, ariko ni umusazi. Njye sinshaka guhura nawe kandi nkunda Sam, urabizi Kate. Kate ati, ndabizi, nabimubwiye inshuro nyinshi ariko yanze kunyumva pe. Emeline ati, none siko ngiye gushyingirwa mu minsi mike cyane, ugashaka iki? Kate ati, basimusure rimwe umusobanurire neza, bitabaye ibyo araza kwica ubukwe bwawe. Emeline n'umujinya mwinshi ati, ariko yataye ubwenge, reka ndaza kuvugana nawe kuko ntago yanyicira ubukwe. Ntago namukunda kuko nikundira Sam. Kate ati, tuza Emeline, tuza rwose, ndaza kumuhamagara mubonane. Emeline, turi mukuri, mfite kuvugana nawe ahubwo, muhamagare none ahangaha. Ubwo Kate yahise afata telefone ahamagara Roger. Ubwo Roger yarabitabye. Kate ati, Roger, ni Kate. Emeline ashaka ko muhura, ntago yishimye, ntago ameze neza. Emeline ku ruhande ati, yego rwose ntago nishimye, ndashaka guhura nawe. Kate ati, ahubwo se ufite umwanya ngo muhure nonaha? Roger ati, yego mfite umwanya, twahura kuko ndamukunda cyane kandi ndanamukumbuye. Kate ati, okay, sawa, muraza kubonana vuba, bye. Kate akiva kuri telefone yahise abwira Emeline ati, ubishaka naguherekeza nta kibazo. Emeline ati, oya, ndashaka guhura nawe ndi njyenyine kuko nshaka kumubwira ko ntamukunda. Emeline yahise agenda, maze Kate asigara arimo yivugisha ati, ndaje mpita mbibwira Sam, reka nizere ko kuri iyi nshuro umupango wanjye uraza kugenda neza, ariko ndi umuhanga we. Kate yahise afata telefone ye ahamagara Sam ati, Sam nshuti yanjye, urimo gukora iki se? Sam ati, ntacyo, nari ndi kureba televiziyo mu rugo. Kate ati, nabonye Emeline kuri resitora agiye guhura n'undi muntu. Sam arikanga ati, ngo iki? Ntago bishoboka, ibyo ntago yabikora. Kate ati, ngiye kuguhereza amerekezo y'aho yagiye, maze nawe wirebere n'amaso yawe. Sam ati, sawa, nta kibazo, ngaho nyerereza aho aherereye maze ngeyo. Kate ati, sawa Sam, kandi wiyiteho.